Muraho, mbaye ikaze nanone mu kiganiro ni makuru ki ku kabari, dukubise twihuta cyangwa se tumangura n'inkuru ya mbere bigishyushye, ngo uyu mukecuru bamwita Nyiranzamurerikimana Mumere Bicamumpaka Perepetuwa, ngo akaba yaravutse ahagana mu mwaka w'1750. Murabona cyangwa se murumva ko akuzemo, ntimumubone gutyo muri kumubona kuri videwo, ngo akaba afite ubunararibonye ngo cyangwa se ubuhanga mu bintu bijyanye n'indimi, urumva ko ari iby'umuntu wamyeho muri za 1750, ngo akaba aje kutwigisha cyangwa se kutubwira amwe mu magambo y'Ikinyarwanda cyimbitse cya nyacyo, ngo twakabaye dukoresha ngo abantu b'iki gihe rwose ngo tutazi. Reka twumve ayo magambo. Inka urayizi? Yeah. Inka urayizi? Iyo bari gukama na like bakamisha amaboko abiri byitwa mu Kinyarwanda? Gukama. Oya, kwagura umuntu akama n'amaboko abiri. Ni ugukura amabere y'inka nge. Okay, njyewe icyo navuga cyo mbere ya byose, uno mukobwa mwiza ubwenge bwo arabufite pe, icyo cyo sinyigarukaho, arabufite budahagije. Bon, tugize amahirwe tugasanga hari n'ubukirimo. Reka tuvuge ko wenda se ari ukuyakurura da, ariko se tuganire ukaba wumva bayakurura bayajyana he? God have mercy upon us. Hariya ngo muri izi minsi ngo mwariyemeje ngo ni ugukoresha ubwenge gake gakeya, ngo ubundi muzabukoresha nimugera mu zabukuru muri kubusevinga. Ngo se murabizi neza ko muzagerayo ra? Reka dukomeze, reka dukomeze. Okay, icyo reka tukiveho, sibyo? Noneho wumvishe bavuga ngo kuvuruganya, wumva ari nko gukora iki? Kuvuruganya ni nk'umuntu kukushagaraza, umuntu ukuderanja tu, sibyo? Nibaza ibyo ngibyo ari byo. Ibyo ngibyo byaba ari byo. Kuvuruganya n'umuntu ugusitiresa. Ni umuntu uri kugusitiresa bya hatari nyine. Cyore ariko se reka mbabaza, aba bantu iyo bari kuvuga amafuti confidence bagira bayikura he? Urebye iriya confidence none se urabona ko atanasinze? Bajya bakunda kuvuga ngo wenda ngo mu nzoga ngo niho harimo ngo ibintu bituma umuntu agira confidence. Ya ndirimbo ya Fireman murayizi, ngo bagenza kako kunywa karimo ibanga ukagatera confidence cyane ko wagasomanye fema. Uyu se ko mbona atasinze, izi confidence ari kuzikura he? Muri ziriya makeup, muri iriya wig yambaye? Cyakora mwa bantu mwe mugira confidence, banza no ku munsi w'imperuka ari mwebwe muzacira Imana urubanza. Hanyuma rero umwe mu batipe mwakunze cyane wabashimishije, akaba umukinnyi wa filime nziza cyane mwakunze, nibaza ko abantu benshi banamurebeyeho, ntabwo yapfuye nk'uko abyara. Utumva ndi kuvuga ibi mukagira ngo arapfuye. Ngo ubu tuvugana ngo nyuma y'uko ngo ba Bushari na ba Bitre ngo bazanye injyana yabo, harya cya kijyana cyabo bacyita ngo iki, cya kintu cya krrrr shwi shwi. Blood of Jesus. Kinyatrap icyo. Ngo rero ngo nawe ngo ubu tuvugana ngo yamaze kwinjira muri studio, ngo agiye guhimba ngo injyana nshyashya. Reka twumve iby'iyo njyana n'uburyo igendamo, hanyuma tuze tugire icyo tuyivugaho. Nyiririmbe noneho ngaho itunga. Ariko ni hip hop. Yego. Aha. Ni abacu tubakunde. Nyagahenizo. Bakunda bro, bakunda jo, bakunda kujya ku isoko, bakunda moto, bakunda disco, bakunda kwambara ipantaro. None se abantu muzi iby'injyana, iriya njyana murumva ari hip hop? Njyewe iriya njyana ndi kumva ari hi, ariko itariho pap. Ubwo rero reka tumwifurize amahirwe mashya muri uru rugendo atangiye rw'iyi njyana y'inshyashya ya hi. Ubwo reka turebe yuko hari ikintu izamugezaho. Hanyuma rero hano ariko abana b'iki gihe ngewe rwose ntangiye kubakunda ntatababeshya. Reka twumve ngo imigani y'iki gihe ngo ukuntu isigaye icibwa, ngo bimeze bite, ngo iyi migani wagwa. Nimunyumvire namwe, nanjye ndaje ndenzeho akandi kamwe. Aha ni munyumvire ino migani rero. Ngo utazi ubwenge abona zero, ushaka inka arayigura, inda nini yishe umukandara, uruciye inyuma aba ashaka kwiba, akaburiye gogo ntikabonekera kuri Facebook, ako umugore ashatse aruhuka akagezeho, akarenza umunwa barakumva, ijambo rya mukuru araryivugira, uwikeka amabinga aba arwaye bwaki, akagabo gahimba hari abagore gusa, uwigize agatebo bamutwaramo imineke, akabura ntikaboneke nuko katabaho, uwendeye nyina mu nyenga baramufunga, akarushya ihamagara ntikarabatizwa, uwanga amazimwe aba ibubu, ibyaye ikiboze irakijugunya, umwanzi uwanze ku Harimo ako bahindura nka kariya ngo utazi ubwenge ajya kuri Google, bakavuga ngo utazi ubwenge aba ari injiji. Jesus, Jesus. Ese ko nabonye injiji ari nyinshi? Ngayo nguko rero, reka dusoreze hano kiganiro makuru ki ku kabari. Ndabakunda, Imana ibameremo umugisha. I'm like ciao mi amigos.